kubyongi kubyongi oy atagi kugiyes yes nagenda afa nawe bashobora ko dora basazi barahuye dora basazi barahuye do dama do abasazi barahuye yes dore umuntu warakoze ibintu si umugome mwirukanye nge nago nigize mwirukana ni ukuvuga ngo ukuntu byagenze ariko n'umugore wawe ntabwo ari seri nge nago namwirukanye we aturugo n'umwana agahaguruka akagenda agasigura ubu koko niyo mpamvu ngo abagore babaye ibirumbo keza ntagarimubi nyine buriya twanahuye atarana byibuha bingana kuriya urumva akiri muto akiri kuri size urumva akiri mutoya akiri kuri size kuko ni ukuvuga ngo umwana wacu agiye kuzuza hafi imyaka 5 n'umutima wa kandi twabanye tutarabyarana urumva imyaka 5 ni myinshi umuntu abana n'umugabo kuba agize urugo rwiza akabyibuha ayikazi bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keza TV show nk'ibisanzwe ndabasuje kandi mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi reka nizere ko mumeze neza aho muri mu bihugu bigiye bitandukanye nizere ko mumeze neza mwese aho muri reka nshimire by'umwihariko wowe wakoze subscribe ukandika na comment ndagushimira cyane ndetse nawe utaraye kora ngo se bako wayekora kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu dukora umunsi ku wundi uyu munsi ndi kumwe na mama mama Ineza ndetse na papa Kezi urumva ko ari papa na mama na bose n'ababyeyi tugiye kuganira ngira ngo murabyumva ko bose nago narinjye kuvuga ngo n'abanyabibazo nsanga naba mbivuze nabi bose bakuje ibibazo kandi babihuriye ku muntu umwe witwa Kayozi rero tujye kuganira ikiganiro cyo kugira ngo namwe mutugire inama ese mwebwe bino bintu bibaye mwakora iki mubagire inama ko ari babiri kuko bose barabakeneye ko ari babiri dukeneye tugiye kuganira nabo bababwira uko bimeze ibitekerezo byabo ariko natwe ku ruhande dutanga inyunganizi y'ibitekerezo twabagira inama ku bibazo bafite bombi reka mbanze mbaye kazi mu matwi murakoze cyane papa Keza nawe turakwakiriye murakoze kuma ikazi ugira ibibazo ko mbona uri kugenda ubyibuha bimeze bite ibibazo birabyibushya buriya ibibazo buriya buriya stress ziratandukanye hari stress kunanura hari na stress kubyibushya abantu barabizi yego yawe uri kukubyibushya se ko warabuze umugore bivuga ko ari ko kubyibuha cyane rwose oya na nukuvuga ngo abone hari ikintu kijya kibaho yuko hari gihe umuntu areka umuntu cyangwa se nda atandukana n'umuntu akamera neza kurushaho uko yarameranye nawe buriya nshobora kuba nari ndi kumwe na mama Keza ariko mfite ibibazo mfite stress nyinshi cyane kurusha uko naba ndi kumwe ndi ngenye ubwo kuba uri wenyine bikaba byiza kurusha uko twaba turi kumwe yego hanyuma wowe rata stress irakubyibushya cyangwa irakunanura stress ntago yambyibushya ahubwo irananura nge ngahubwo rata ntago ibyibushya kuko ibaye byibushya wajya uzifuza kugira ngo byibushye hanyuma rero tugiye kuganira ni ukuri namwe mube hafi nubona kino kiganiro nawe uvuge nk'umubyeyi nk'umuntu mukuru ese byagenda gute papa Keza bigeze he ibya mama Keza mperuka musaba n'imbabazi bikarangira gufasha mu ijosi ya ubundi bya mama Keza byo rwose nabiburiye formule ni wa muntu uhindagurika ni wa muntu uyu munsi ubaseriye ejo akaba umuntu utazi nawe ubwawe kandi mumaranye igihe mbese ni wa muntu uhindagurika nk'ikirere hanyuma uyu mubyeyi mwamenyenye gute baravuga ngo abanya bibazo baramenyana mama mwamenyenye gute nuko muhuje ibibazo ni ukuvuga ngo urabona arije ari uyu twese Kayusi yaraduhemukiye bivuga ngo rero njyewe kuba naramenyenye n'uyu ni ibibazo duhuje bivuga ko tubihuje nabuze papa w'umwana na wabura umugore kubera iki kubera Kayusi yego kugira ngo byabaye ku bushake we
urumva ni ibibazo bikomeye keza ni ibintu nawe ubwa udashobora ku udashobora gusaporta nawe ku giti cyawe urumva yuko uyu mu mama Kayusi yaramubabaje kandi nanjye Kayusi arambabaza ambabaza kubera umugore ni ukuvuga ngo Kayusi sinzi ibintu yahaye se bura twakora iki koko mbabari umbwize ukuri ikintu dushobora kushobora Kayusi ni igiki simbizi nimba ntavuze ubusa nawe mwahita mwihuza oya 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 ntago byako oya ntago byakunda none keza keza aranyishe n'ukuri kw'Imana oya ntagara ubusa uvuze igitekerezo cyawe ariko guys natwe ntago twaba tubarusa ariko twaba tubaye ariko guys na urumva ni ibintu bidashoboka ni ibintu ntago byakunda ntago byakunda niba duhuriye mu bibazo ntarimo mvuga kujya urumva oya oya none se umutima uyu afite aho ahagaze nanjye mfite aho mpagaze kubera umuntu hamemukiye ntago ro byakunda anyway keza ransekeje bitewe n'igihe nari maze ntaseka ariko nukuri ibyo jambo riransekeje cyane ibyo mvuze byabayeho hari abantu nzi byagenze gutyo barahura baraganira avuga ati se ko bako baduca inyuma guri cyane atwereka bigenze gutyo oya ubwo ntago bari icyo ntago icyo ngicyo ntanubwo ari nacyo gisubizo cy'ibibazo kandi guburya guhimana ntanubwo ari cyo gisubizo cy'ibibazo ubu nihimye kwanza mpise ya yego erega ntanubwo mu bibazo nk'ibidufite ari yari n'uyu nta rukundo rw'abarurimo uyu sibye nibyo ndamutekerezaho cyane kuri Kayusi uyu agatekereza kuri mama keza cyane urumva rero ntago byahura bajya banavuga yuko ugerageza guhima umuntu ahubwo ukihima cyangwa se ukanarushaho kwibabaza kurusha uwo wabaye ariko waruzi uzi nk'abantu bakundana sinzi wenda ukuntu nabivuga gusa abantu badukurikiye bazatubwira ukuntu gucinya umuntu mukundana bimera buriya hagati y'abantu bombi bakundana iyo bacanye inyuma umva byanze bikunze umwe muri bo aba barakurushaho arababara cyane n'agahinda karamwica cyane rwose ni ubabara cyane ahubwo kurusha wa wundi tubwirengize n'amahirwe mbonye ko nkubaza mama keza tutirengagije nanze kubikora cyo nyinshi kuko mwabaga muri kumwe twirengagije wenda ibyo yavuze ngo waramubwiye ngo agi wa giti cyawe bundi ajya kugiwa wo byagenze bitwa mu bwambwiye ngo iki njewe ngiye ku giti cyanjye uko no oya nge nago ndamwirukanye nge nago nigize mwirukana ni ukuvuga ngo ukuntu byagenze ariko n'umugore wawe ntabwo ari seri nge nago namwirukanye we aturugo n'umwana agahaguruka akagenda agasiga urugo koko niyo mpamvu ngo abagore babaye ibirumbo keza ni ukuvuga ngo ngewe ukuntu ngaragara sibyo buriya hari igihe wenda tugira imibiri ikatugaragaza nk'aho tukiri batoya kandi dukuze sibyo uzi abasista cyangwa se wenda abagore cyangwa se wenda tuvuge muri rusange abakobwa baba bashaka ngo wenda ngirane relationship hagati yawe nabo sibyo bitewe n'ukuntu ngaragara bitewe n'ukuntu meze sibyo no en plus yeba umugore nk'uriya ntago ari mubi nyine buriya twanahuye ataranabyibuha bingana kuriya urumva akiri muto akiri kuri size urumva akiri mutoya akiri kuri size kuko ni ukuvuga ngo umwana wacu agiye kuzuza hafi imyaka itanu n'umutima wa kandi twabanye tutarabyarana urumva imyaka itanu ni myinshi umuntu abana n'umugabo kuba agize urugo rwiza akabyibuha sibyo ubwo neza yego noneho yageze i Kigali ho noneho bihita bipfira rimwe Kigali uhageze ufite kuraruka ako sinzi impamvu ashobora kuraruka baciye umugani ngo Kigali irinjirwa ntisohoka ariko se mama keza ikintu waje kumucura sinyisha ngiye mama keza nambabaza keza reka nkubaze sibyo akubaza gute ariko kure yabaye ikiro keza reka nkubaze baciye umugani ngo inkoko yaraye mu kigunda iba yabaye intwari burira
cyangwa si pusi yaraye mu kigunda cyangwa se mu gasozi bayabaye ntuba none no impamvu ngiye byo mbivuga sibyo impamvu ngiye mvuga ngarambabaza sibyo ese ujya ndavuga kuri mama Keza jewe wange we wambaye imisatsi akambara amaherena agatoboza ahantu hose ari umugabo si ikibazo ndumva ari ibibazo ikintu cyabayeho ariko ikintu kinasekeje none okay kuba bakundana nta kibazo ikintu kinasekeje uriya Mama Keza akunda kayo kandi kayo sinane mushaka bamuna mutuka. Guri igicucu ngo witere intoki. Keza, sibyo? Tuvugisha ukuri. Nibura niya mukunda akamukunda. Reka tuvugisha ukuri. Ariko yamukunda gute nange yeranye nzimuhe. Reka tuvugisha ukuri, sibyo? Reka tuvugisha ukuri. Yanze imfura yenda n'uri. Reka tuvugisha ukuri Keza. Urone yakunduriye. Keza, nkubu ngo nk'ukuntu ndebe. Nk'ukuntu wombona. Cyangwa se nk'ukuntu abantu badukurikiye bambona. Kwa kongiye ndashaka ntago ikibazo cyanjye ngomba nshaka kukihererana ndashaka no kukereka abantu bose bakatugira inama bakatubwira icyo twakora sibyo kwa ko n'uyu mama turi kumwe kandi dufatanyije ikibazo dushaka ukuntu twagikemura gikemuke neza sibyo none se umugore wawe niyo byakunda bikemera agahinduka kareka ibyo arimo kayusi we yahinduka gute amatwi yipfumuje inyama yavuye mu yayisubizamo amazuru yipfumuje Nani ufume ntago hazame umwobo harakantu kavamo kugira ngo uzatobore hayunguke harangare hari inyama yavuye ariko baba batandukanyije inyama buriya ni nka wa mukobwa bari isugi yasambana abafite icyasha ni nka wa mukobwa buri isugi sibyo yabonana n'umuhungu tayari iyo bagiye kwa muganga basanga ubundi mu mukimo bavuga yuko ngo keza nubwo ufite ibibazo ndi umugore arashobora kwisubiraho n'urugero ntago mbizi ni ukuvuga ngo byanga byakunda biterwa n'ibyo mwagi ntago imbabazi zihita ziba ako kanya bisakwicara ugatekereza yego ariko nka kayusi ibintu yankoreye imbere y'umunyamakuru hanyuma nyuma yaho nyina wabo nawe ibintu yankoreye ubundi akongera akagaruka reka nkubwire niyo mpamvu nkubwira ngo gye kayusi ari amazuru amatwi ahantu hose apfumuye arashobora kuba yangaruka imbere nkabona ko ari wa mugabo waje okay no kuvuga ngo wowe ibiro ikibazo cya kirumvikana sibyo ako se mama ineza wowe yikurikije neza ukareba uri umugore wanjye sibyo umuntu duhurira n'imbere y'abantu agashaka kunkubita ariko keza uri kubona ukuntu ndi umusore reba umugore udashobora no kuntinya yuko nanamukubita urushyi rumwe agahita ahwera ngaho imagine nawe none se niba umuntu aje gusaba imbabazi ntago wabimenya barakwihaye ngo waryamanye n'umwana ngo byaye barantutse ariko nta wamenya wa mugana wari wakunze nkuko mama Keza nawe yakunze ariko keza urukundo naruzi wari wakunda naho nyine urukundo bajya baca umugani ngo ni oya ntago yari umutinganyi urukundo buranimpumye urukundo ni impumye keza ntago kayusa yari umutinganyi jyewe ibyo nabonye byambere agahomamunwa bituma nibaza byinshi cyane jye mumenya yari umuntu muzima nyuma nongera kumubona yarabaye igipfu kiriya ni igipfu rero kuko ntabwo ari umuntu muzima ni igipfu gikabije cyane ahubwo niba umuntu yambara ikanzu atarayambaraga akambara imisatsi ni igipfu ni ukuvuga ngo rero barantutse ndabizi buri wese avuga ibyo ashaka ariko byanga byakunda nta mwana afite uragira imyaka 30 kandi kayusi ashobora kuba yifite cyangwa nayirengeje ariko ntawe ndagira byanga byakunda rero ni ukuvuga ngo buri muntu ntabwo wamubuza kuvuga ibyo ashaka cyangwa no gukora ibyo ashaka ariko kayusi yarampemukiye uzi ko keza hari n'igihe ngenge ntekereza nkavuga uti uri ku bundi abakobwa beza abagore beza abamama beza na mama Keza ntabwo ari mu birego ikibazo ni ibikorwa bye ndi umugabo hari abamama bankeneye nanjye kandi mba numva mbakeneye kuko mama Keza ntaye igihe kinini bivuge ngo nawe nonese sindi umugabo sindi umugabo koko ngaho rero ugende mureke basi ikibazo rega keza nicyo kibazo
umwana wanje umwana wanje gusa ariko buriya reka nkubwize ukuri mu bantu uko byagenda koze nashobora kubura mu muntu ufite umutima muzima ku buryo yazananye yazanita no ku mwana wanje kwa ko abantu benshi babana muri kino gihugu nashaka kundi mugore none z'uburiya mugore ushaka kunkubita uremera ko gushaka ukuzana undi mugore ari mu kase w'umwana uzi ko umwana akura afite umubaro ibyo nange n'ibyo nibyo nanga nange ibyo nibyo nanga kubera yuko ariko mama keza ndacyafitemo akantu kagatimatima kakimutekerezaho ukuntu sibyo ahubwo ikibazo no kugwa ntaka fite yabaye kirumbo byararangiye uyo mugore ahagurutse mu rugo kimwe n'umugabo ahagurutse mu rugo akagenda karara hanze rimwe kabiri aba yabaye babyarangiye babyarangiye hari umugore hari umugabo byose ni kimwe nuko wanguriya rero nawe umugore biragatsinda Nabe numuga. Okay, guys, mutugire inama ikintu twakora haba kuri ngiye papa keza haba ari kuri mama ineza mutugire inama n'ukuri turaremereye mu mutima urushako rugiye kudusaza abagabo bagiye kudusaza abagore bagiye kudusaza ndetse n'ahandi buriya nagari twe gusa ni benshi cyane Ubuse ibintu byambayeho nkamenyana n'umuntu atari umutinga nyuma akabawe harundi byabayeho nta wundi byabaye muri iki gihe byanjye birago ahubwo ibyo nibita biranatanga ariko se nanone hari umuntu mugore wigeze wumva ukundona n'umutinga ukuntu umutinganye wone ubwa mbere wa mugani wasanga ari ibya nyuma turi ibihe bya nyuma byegereje ibitarabagaho reka twegere imana n'ukuri dusenge cyane Ni izina ry'Imana ngiye ntakubeshye. Gusenga bihindure kayuse. Iriya kanzu yambaye. Umva nkubwire mama ke. None uyu mwana kwa naba nawe. Ufite gushwirira umwana wawe. Yego. Ufite wenda n'ubushobozi bukeya. Yego. Ngingane kandi none ni mu. Umugoroka muri. None ho kayuse we. Mba mu nzu ndakodesha. Kayuse yandiri ibintu yacuruzaga nyabugogo. Yego. Birarangira abonye birangiye aca haragenda ariko nigeze no kumva ngo wari ufite iduka rishwetse none ryanya ubwo ngo ryuzuye ara mu nkunda amahoro ni mu nkunda amahoro hari kwa mutangana ariko na oya nago ndi kuguseka ariko aho ngo nkababareze barahari ntago ndi kumuseka keza nukuvuga ngo nange ntago ibwira umugire ariko se ubundi icyaza kukugeza nibura kukabari nayo nashingiye mama keza ngo rero kuno kari kameze yagiye agasize yaragasize ariko yasahuye igishoro cyari kukomeza kirangura nuko ngo hari yasize inzu yonyine n'amafaranga nuko ngo yasize inzu irimo amavide ariko amafaranga yari yaracuruje yarayatwaye atakwimuye ahubwo ngo uzusanga ya n'ibikarita yagurishije ngo yagize agatini ubundi nanjye ndakubwira ngo jyewe byararangiye wumve ko byarangiye nawe uraranga umuhungu muto nka kuri nta kindi yagukunda uretse amafaranga ntago nigeze mbitekerezaho nibya bindi ngo inzira ntago ibwira umugenzi ariko igihe cyose utagize amakenga ku muntu ukamwizera ijana ku ijana havamo isomo mu buzima bwawe keza abajama b'iki gihe urumva basanga aba mama cyangwa se wenda abakobwa bafite amafaranga barangiza gake gake bagenda bayarya gake noneho nyuma yuko wenda yabonanye n'umu mama nk'uyu ngo ukoze abafite ku ruhande wa mukobwa wundi akaza hanga ku mu mama ukuze ahagahumiriza ariko akajya hahandi nyine avuga uti noneho hanga handi mu mucyo nta kibazo ibyo byo bibaho turabizi kandi n'abakobwa niko bimeze umukobwa aragenda gahura n'umusaza hariya bakaciringa ariko agaba afite boyfriend ku ruhande umukemurira ikibazo cyangwa se umushimisha ni business bakoze n'akazi bakoze kuko gukora byarabonani hari abahungu babanebwe hari abakobwa b'inzererezi ariko bashaka kuba atari n'inzererezi biriya bicara kumva ko umuhungu cyangwa umugabo azamuha buri kimwe biriya bikorwa n'abasore n'inkumi nta mugabo uzarebe nta mugabo cyangwa nta mugore ugikora ibyo bintu iki abagore babasireye barahari wowe nyine hari abagore babasireye
ariko nago ibintu byo kurya abagabo cyangwa kurya abagore nta mugabo cyangwa umugore ujye ubikora none bikorwa n'icyo bikorwa n'abasore bakiri bato n'inkumi zikiri ntoya zitarabyara akenshi nanone uri ya nuwo tubonye ariko nabagabo barabikora none se iyo umugabo iyo umugore ataye urugo rwa kajya kuwundi cyangwa umugabo agatura urugo rwe abana n'umugore akajya kuwundi mugore ariko umubare mwinshi kandi ntagende n'amafaranga ariko umubare mwinshi nuwo abagabo bata abagore bakajya kubakobwa na gatumu gore ngaje kumuhu kumugore kandi nanone kinini nanone umugore nanone uretse abagore nanone abantu bari gusenya ingo nyinshi ari abagore batara abasanga n'amari barahari kubera ko usanga n'abagore akora mama keza none se mukeza so umugore nyine n'umugore nyine n'umugore ugasanga akajya kumusore ariko nagajya kumugabo ajyayo bajyayo ariko ariko iyo umugore afite amafaranga keza umusore iyo ashaka umusore muto mutoya ntabwo ushobora kubyemera nta mugabo w'iki gihe ashobora kuva no mu rugo asize umugore n'abana mami neza njyewe banzu nyumve kuri iki ngiki icyo ngiye nshaka gusobanura ni iki ngiki icyo nshaka gusobanura nuko hari abagore bafite amafaranga bajya ku basore bakiri bato batarashaka bataranabyara sibyo noneho abagabo nabo bakajya kuri ba bakobwa nabo batarashaka bataranabyara bafite umururumba w'amafaranga bafite umururumba w'amafaranga bafite inzara yo gukira vuba byihuse cyane rwose nibo bari kudukoraho nukuvuga ngo byanze bikunze nta rukundo na amafaranga umva ngo ubwire mami neza byanze bikunze wasanga none umugore wanjye mama keza yarashatse kayusi kayusi wenda atarana ba n'umutinganyi baramenyanye mbere yuko abona umutinganyi rega by'umutinganyi nge nta nubwo mbimuzeho ngo byarantunguye nanye nuko nguko byagenze aho zikuba uturuka mu cyaro ukamenya amakuru yo mu mujyi uzi ukuntu biba byatuvunye kugira ngo tumenye dukurikirane abadukunda turimo kugana ku musozo rero nagira ngo abadukurikiye ni ukuri bagire ikintu bababwira bano bantu ni ababyeyi bose mugira inama mubagira se bakora iki ari wowe wakora iki kuri uyu nguyu kayusa mureke yikomeze yishabikira ubuzima ese keza ntaraguca mu ijambo kuvuga ngo ureke umuntu ubumuretse utamuretse niba ari papa w'umwana se urumva bishobora kwibagirana kandi umwana nkimufite ntago sinzi ntago byakibagirana ariko iyo ubyaranye n'umuntu keza oya ntagutukanye keza nibyo. Keza reka nkubwire sibyo wenda abantu badukurikiye sibyo batugira inama nukuri bajye muri comment batugira inama cyangwa niba na ngombwa yuko hari umuntu ushobora kugusaba namba zacu batugira inama nukuri kuko turaremere ni ibintu byatubabaje ni ibintu byadushenguye imitima batugira inama y'icyo twakora sibyo birarenze none se birarenze papa keza birarenze nukuri byadufasha bakatugira inama bakatubwira icyo twakora sibyo ye byarenze ubwo nko bwanjye ubumva nabusike nako ntacyo byabitwaye ya abantu badukurikiye abantu bajya basaba nimero zacu muri comment baduhamagara cyangwa se bakatwandikira kuri WhatsApp kuri 0781 51 45 47 papa keza uwo ni papa keza yego umugabo wa mama keza nawe urazitanga hari icyo mva byagufasha kuba bangira inama se ariko hari n'abanyaka nimero yawe ngo bashaka kugutereta kwa mwana ese ubu urabona ibyo keza kongera kujya mu bindi nk'ibyo urabona nabijyamo oya ntabwo byakunda uruhinja ni rutoya ikindi cya kabiri yanesheje umutwe ubundi se ntabwo irwani ntabwo iyo mbikene kereka niba hari uwakenera basi kugira ikindi yakora ariko kumbwira ngo kuntereta byo ntabwo byakunda niba hari ukeneye kugira ikindi yambwira cyangwa se yakora nko ku ruhande simbizi nomero yanjye ni 0781 25 24 3 nimero yawe nimero ni iyo ngiyo hanyuma reka dusoze
twiteguye comment zanyu n'ukuri mubagira inama wakifutse kubavugisha nimero zabo bastanze ubwo tubashaka mu kiganiro.